Uyu amazina ye nyakuri bamwita Mwitende Abdul Karim, mwamenye nka Burikani. Uyu Burikani yamamaye ku rubuga rwa YouTube ndetse na TikTok. Ku rubuga rwa YouTube afite igitangazamakuru gifite abasubscribers barenga 245,000. Ayifatanyije n'uwitwa Buringoni bakaba bakora ibiganiro ndetse n'ibijya gusa na comedy, kandi ni abahanzi bakomeye cyane bamamaye mu ndirimbo nka Nko Gukaba, Barihe n'izindi. Burikani yaje kuvugwaho ibintu bitari byiza mu minsi ishize nyuma y'uko yafunguye business yitwa Burikani Art. Burikani we na Buringoni begukanye muri uyu mwaka igihembo cy'abakomediye bakomeye cyane gitangwa n'Inganji Award. Ejobundi mu minsi ishize mwumvishe bavuga ngo hagaragaye video ya Burikani ari kuri Gatamu Mukuri, ibyo we akunda kwita ngo ni umuswagege uncece, andi magambo ye yivugira. Gusa nta gihamya kigaragaza ko ari Burikani. Abantu benshi cyane barimo n'uyu Burikani bahakanye ibyo bintu ko atari byo. Nyuma Burikani yatawe muri yombi ngazira gufungirana abana b'abakobwa. Akimara gufungwa, umuriro waratangiye barawucana, abanzi be beyegeza ibiti barimo uwitwa Gasuku n'uwitwa Bosco Empire, bamurihimira hitaka karahava. Gusa Burikani ntabwo yaje gukomeza ngo afungwe. Mbere y'uko afungurwa, abarimo uwitwa Scovia baraje gutangira kuvuga bati uyu Burikani ararengana, abo bakobwa se babiryaga bazi ko batazabyishyura. Avuga n'ibindi bintu byinshi cyane bisa nkaho yashinjuraga Burikani. Uyu Scovia yaje kuvuga ati uyu mwana Burikani ararengana. Burikani ngiye kukwereka video yari gushimira Scovia ati basi ujye umbabarira ko inkwitire mama. Ni nyuma y'uko bigize gushwana mu minsi yagiye ishira, bakarimirana hitaka umuriro ukaka bakarekura amabombe. Gusa Scovia yagaragaje umutima w'umuntu. Burikani turi uko ashimira Scovia. Ni muzima pe. Scovia ngiye ujye unyemerera nkwitire mama. Mwibi bintu bya showbiz ngiye nkwitire mama. Unanabishatse no mu buzima busanzwe nakwitira mama, kuko wamvuganiye ungira uruhande nk'umwana wawe, uravuga ati muhungu wanjye bimeze gutya, wakoze amakosa ibi ngibi sibyo, ariko ibi na gutya. Scovia barabimbwiraga ahantu ufite influence imeze neza cyane. Nubwo rwose ya Scovia wandemye umutima, Scovia wandemye umutima, Scovia waremye umutima mama. Inkuru zawe nizo zamuremaga umutima mu isi ya showbiz y'ababajeni babaza bavunagura ngo nzanye izindi ndaye 3 Burikani yariye, ngo nzanye izindi ndaye 3, ngo none yabariye ngo yabamaranye iminsi 3. Ndakaswegenge Scovia kwicyo gihe. Scovia ni umuntu wenyine wari urimo aravuga ati ku kinyamakuru cye gikomeye, umuntu ufite titiri ikomeye kuba ari kuvuga kuri Burikani. Ibyo bintu ntabwo nabitakinga for granted, never. Scovia nzana gushaka nguhe ikiganza nkure mu kiganza cyawe. Nushaka kujya unyikubitira gashyi, uri mama uzanyikubitira gashyi, nabigirane. Waramfashe ijyanire nukuri pe. Scovia murabyiboneye. Burikani ukuntu yashimiye Scovia amubwira ati basi ndakwisabiye ujye ureka nkwite mama, nubishaka uzajya umana nk'umwana uhana umubyeyi, n'uzajya unkubita agashyi ko kwitama nta kibazo nzagira. Burikani kandi nyuma y'uko ashimiye Scovia yakomeje agenda ashimira n'abandi bantu benshi cyane, ari abamubaye hafi, ari abamufashije, ari abamweretse ko bifatanyije nawe mu bibazo arimo. Iyi ni Hereze TV Media, ngendereze kora subscribe, like, share na comment kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza. Ndabashimiye cyane kandi mbifurije umugisha ku Mana. Imana ibongere kurama no kuramba, baha amafaranga, ubuzima bwiza n'amahoro.
kuri subscribe. Ndabakunda cyane, ni Ererize wanyu. Iyi ni Ererize TV Media.